Ubuzima bwo muri gereza burya buragora, umuntu arakubitika birenze urugero, ni nk'umutima washegeshwe kubera ibyaha, ushakisha inzira aho ziri ndetse naho zitari, ariko Yesu aragutarura ati: "Wamabewe, ngwino." Unyizera wese naho yaba yarapfuye azazuka. Ntabara, dore ndi muri gereza. Ntabara, dore Satani yaramboshye, Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Ntabara, dore ndi muri gereza. Ntabara, dore Satani yaramboshye, Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Iyo umubyeyi abyaye umwana we, burya aramwishimira, uko yaba ari kose we burya ntamureka, niyo yaba yuzuye ubusembwa, niyo yaba ameze gute. No, ibyo nibyo bituma dushakisha nk'abari mu mwijima, kuko hari icyizere cy'uko twebwe tuzabona umucyo. Ca bugufi nawe wemere kuza aho ari, iteguye kukwakira, cyo banguka, yarakubatuye. Ntabara, dore ndi muri gereza. Ntabara, dore Satani yaramboshye, Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Ntabara, dore ndi muri gereza. Ntabara, dore Satani yaramboshye, Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Satani we yaramboshye. Mwami Yesu, ntabara. Isezerano ryawe nawe nukugutabara, turategereje, wino dutabare Mana, dutabare, dutabare Mana, turategereje.